kwezi kwa gatatu k'1984 wahoze ari umwarimu wa filozofi muri kaminuza ya Brooklyn College na George Washington University, Professor Thelma Zeno Lavin yasohoye imizingo y'igitabo kabutindi yise From Socrates to Sartre The Philosophic Quest. Uyu mucurabwenge yari yarambitse baba muri wino ashishimura icyo kivuna muheto gipfuritsemo iby'igitangaza gusa. Nk'ubwo aho yageze akantwara uruhu n'uruhande ni ku rupapuro rwa 37 mu gace yise Socratic Method, aho yavuze ko yaje gukurikirana umunyabwenge w'umugereki witwa Socrate maze akavumbura ikintu gitangaje. Ikintu gitangaje yavumbuye ni inkomoko y'ubwenge. Ngo Socrate yashyizeho uburyo bwo kubona ubwenge cyangwa ubumenyi mu cyo yise Method of Dialectic. Nkuko Professor Lavin abyemeza, ngo muri iyo teori Socrate yemeje ko iyo ushaka ubwenge ubushakira mu biganiro, aho bazi ibibazo byinshi ugasubizwa byinshi maze ukigiramo byinshi, haba mu kumva, kubaza no gusubizanya. Kubera iyo mpamvu muri 385 mbere ya Yezu, umunyeshuri wa Socrate witwa Plato yaje gushinga uruganiriro yise Academia mu mujyi wa Athene mu Bugereki. Urwo ruganiriro abana bato barazaga bakabazanya, bagaterana amagambo, bagacyocorana bashingiye ku bitekerezo Plato yabaga yabahaye. Iberega nibyo byaje kurandaranda bivamo amashuri agendera kuri academy, ngo za primaire, secondaire na university. Niba kuganira, guterana amagambo no kubazanya ariyo nkomoko y'ubwenge n'ubumenyi ku mugani wa Socrate na Method of Dialectic, mureke noneho twifashishe gucyocyorana biherutse kwaduka ku kiganiro twabagejejeho ejo bundi ku itariki ya 13 z'uku kwezi kwa 8 gifite umutwe ugira uti Iranium ya Uganda igiye guteza ikibazo hagati ya President Museveni nabo mu burengerazuba nyuma ya Niger. Iki kiganiro cyageze benshi ku mutima kuko twifashishije intekerezo za President Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, dusobanura iby'ubushukanyi bugamije gusahura imitungo kamere ya Afrika duhereye ku kuntu abo bazungu bari bahirutse gushaka guhenda ubwenge President wa Uganda bagamije kumunyaga Iranium iri mu gihugu ayoboye kuva mu 1986. Muri iki kiganiro rero hari umuntu wadutse abaza, aninyega, abisobetsemo no kwijujuta, avuga ko abanyafrika bareka abazungu bakijyanira imitungo kamere kuko bene gakara ari abambaye ikirezi ntibamenye ko kera, ahubwo ntibanasobanukirwe n'icyo bamaza izo mari zirimo Iranium, zahabu, coltan ndetse n'ibindi. Uyu musangirangendo yitwa Emmanuel Kabaka. Mu gitekerezo cye cyavugishije benshi yandogo ati, ese ubundi tuvugishije ukuri iyo Iranium itagiye hanze ya Afrika twayimaze iki? Ni ingufuri ntidushoboye kuyikorera? None ngo Iranium, coltan, cobalt byacu inyawe twakoze ishashi se byibuze na buri funga igari turuka hanze. Maze akimara kuvuga ayo magambo hari abamwifatiye ku gahanga barimo Maniraguha Eustache wamubwiye ko yagombaga kumutuka kamutukuza, ariko kuko ataramuciryera akaba amukamiye y'ikigongwe. Uwitwa Mugabo Didier nawe yaraje amubaza niba wamuhaye mabuye yabura icyo yamaza. Abandi bari mu mutegarugori witwa Wanyirigira Solange bati bayitugurira ku giciro twifuza. Yavugaga Iranium. Muri ibyo bitekerezo, comment, impaka no guterana amagambo byarakomeje nk'abanyagisaka bacamatanira n'abanyarwanda inkungu na munyaga, maze Ruganzu wa mbere bwimba koshya abanyarwanda ati ni mucyocyorane nabo banyagisaka nibirimba mu batuke, ariko baze turwane nanjye ntabare bucengera indebe ko bazakira umuvumo wanjye. Twebwe rero reka twe kwishinga bacumba impambara bashaka gucana uwatwika, ahubwo twifashishe ya Method of Dialectic ya Socrate maze tubibyazemo ubwenge n'ubumenyi bwadukamira iterambere n'isirimuka ku mubiri no ku bwonko hose muri Afrika yacu. Nge nawe turifashisha ibitekerezo bya Emmanuel Kabaka maze koko tudodora icyo twamaza ayo mabuye y'agaciro abo bazungu baramutse banze kuyijyanira. Ese koko tudacura bomba atomike tukaba tudafite inganda za nucleaire, iyo Iranium uretse kuyireka ikisinzirira mu butaka ubundi twayimaze iki? Nkubwo ntitugira inganda nka Apple, Microsoft na Dell ngo tugire icyo tumaza za tin, tantalum na tungsten. Ibiva muri zahabu, diamant, coltanalids ibyo byo ntituzi n'ibyari byo. Ako rero kakaba kandare katuma wibaza imizi n'amavuko y'ibyo byose. Ubwo ariko mbere na mbere amahumbezi, amahundo n'ibihumbira jana bibahundagareho bakunzi ba Primo Media Rwanda. Reka dutangire twemeranya na Emmanuel Kabaka. Ni koko abanyafrika bafite imitungo kamere irimo amabuye y'agaciro kapimirwa mu bicu, ariko ntibazi kwibyaza umusaruro, yewe hari n'ibice bataza akamaro kayo. Nk'ubwo mu buryo bw'amateka yenda ntagarukaho cyane byigeze kumbaho nisanga mu bice by'intara za Maniema na Kivu y'Epfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hafi y'izinga rya zahabu rya Twangiza na Moya Gold Belt mu duce twa Kamituga na Moya na Kampene. None ntungurwa no kubona abana bakinisha zahabu nk'amasarabwayi y'umumaro wa zero. Ibyo rero bigatuma twemeranya na wa musangira ngendo wemeza ko imitungo yacu tutazi kuyikoresha, bityo ko twayireka ikijyanirwa na ba rutuku babadahambana twavuze. Gusa mwe mwitonze mwoka byarama. Rwose ni mwitonde tubazanye tuze no kwisubiza. Byagenze gute kugira ngo tutamenya akamaro k'iyo mitungo cyangwa ngo tube twashinga inganda zibyaza umusaruro ku buryo twageraho kuyitangira idiho, ahubwo twabanje no kuhamenera amaraso? Igisubizo cy'iki kibazo turagisanga mu bugambanyi bw'ibihekane.
ushaka kuvumbura iby'ubwo bugambanyi wasoma igitabo kiri mu bigezweho kuko cyasohotse muri uyu mwaka wa 2023 cyandikwa n'impuguke ku mateka ya Afrika bwana Ugochukwu Nwaokolo nuko agiha umutwe biberanye The Plunder of Africa Exposing the Exploitation of African, tugenekereje mu Kinyarwanda ati gusahura Afrika, dushyire ku karubanda uburyo bakamuramo abanyafrika. Muri chapitre ya kabiri yise Tools of Exploitation Used by Colonizers, uyu muhanga yasobanuye neza ukuntu abazungu bitonze mu gihe cy'ubukoloni bagacura umugambi bashinze muri Afrika ku buryo igihe cyari cyo cyose baba bahari cyangwa badahari abanyafrika bazahora bahonamiye mu ntekerezo nayo macenga basigiwe mu gihe cy'ubukoloni. Ubyumve neza, mbere na mbere bafashe umugabane witwa Afrika bawushyira mu gatebo kitwa Continent to Only Supply Raw Materials. Ibyo bikaba gufata umugabane wa Afrika ukagirwa umugabane wo kohereza gusa amabuye y'agaciro n'indi mitungo kamere ijyanwe i Burayi na Amerika igacurwamo ibikoresho noneho bikagarurwa muri Afrika ku giciro kitabarika. Niba utarabyumva neza ni ugufata abanyafrika bakabatoza kutazahirahira bashinga inganda zicura ibyuma biva mu mitungo kamere yabo, ntibigere batuma hari uruganda rukora telefone muri tin na tantalam zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ntibatume hari n'umunyanigeri n'umwe uzazana igitekerezo cyo gushinga uruganda rwa nucleaire ruvamo amashanyarazi aturutse muri uranium yaho. Gutuma abanyafrika badashinga inganda nk'izo nibyo byatumye batanamenya akamaro k'imitungo yabo. Ibyo se byo byakozwe gute ku buryo kugezana n'ubu bikidukurikirana? Ugochukwu yavuze ko byakozwe mu mayiri y'igitangaza, mu bitangaza byose byaba byarabayeho ku buryo kubivumbura no kubivura abanyafrika byasaba ubundi bushakashatsi no gufata abanyafrika hafi ya bose ukabakoropa ubwonko, kuko ababikoze nabo babanje kubakoropa bakoresheje uburyo bw'ihonya ntekerezo bwitwa coercive persuasion, abandi bakabyita brainwashing, ku buryo n'ubu nshobora no kubigarukaho abenshi mukamvugiriza induru mundeba n'urujisho nkaho namenye karinga. Icyambere bakoresheje no kwigisha abanyafrika ko rwose batagomba kwita ku by'ubutunzi n'ibyiza byo ku isi, kuko rwose ari ubwami bw'ijuru bazajyanwamo maze bakahabonera iby'igitangaza n'ubutunzi busumba ubu bwaha ku isi. Bati nta mukiri uzasunutsa amazuru aho hantu hatagatifujwe na rurema waremye ibiremereye n'ibireremba. Bati ahubwo byakorohera ingamiya kwinjira mu mwenge w'urushinge kuruta uko umujejeta faranga yabigira yiha kwinjira muri icyo gihugu cy'amafu n'amafiriti y'ubuntu. Biri muri Matayo 19:24. Ntidushaka kwibasira imyemerere ati ibyo twavuze bidasohora izuba ritararenga, ariko ukuri kubirimo nuko tekinike ya mbere yo gutuma abanyafrika badahatanira kurwanira iby'agaciro byabo ari uko benshi batekewemo ko bishobora kuzavamo inzitizi zo kubona ibyiza by'ijuru. Nyamara ubitekerejeho neza wasanga babivugaga bo bari barimo batunda iby'agaciro bijyanira iwabo. Iyo biba ari ukuri koko abanyaburayi ntibari kwemera gukira no gutera imbere. Erega ushobora kwibaza uti ese abo badahamba niyo koko baba baravumbuye iryo juru, utekereza ko iryo banga bari kurimenera abanyafrika cyangwa bari kuryumaho bakazajyayo bonyine? Awenda wabihakana cyangwa ukagira ngo kwigisha ibyo bigishije ni urukundo rwa kivandimwe nkuko hari icyo twapfanaga. Mu magambo adaciye ku ruhande, Ugochukwu yavuze mu gace yise Undermining African Religion ko rwose abo banyagwa kugira ngo batume abanyafrika badatekereza ku byabo ku buryo byatugejeje ku byo Emmanuel Kabaka yavuze, byahereye mu kuzana imisengere, imyemerere n'imigirire yuzuyemo ya brainwashing. Ibyo ngo bakabikora babanje kwigisha abanyafrika ko imyemerere yaba ari ubushenzi, ubupagani n'ubuturage bukwiye kwamagana. Ngo rwose abanyafrika nabo baragiye barabakundira, bakira na yombi iyo mitekerereze ku buryo nabo babibateyemo byabatangaje ukuntu byihuse nk'umurabyo, kandi bikabagirira ingaruka zisa n'izihoraho ku buryo ahubwo n'umunyafrika ugerageje kubwira abagenzi be ko babyigengeseramo, uwo bene wabo bamuhitana rugikubita bamubwira batugatinya kugahakana Yesu w'i Nazareti sha waje kuducungura no kudupfira twebwe abanyarwanda cyangwa abarundi. Ubwo rero uri umugome wo kwirindwa wamuhakanyiwe waritswe na Satani. Dore igitangaje rero, mu 2018 leta y'u Rwanda yatangazaga ko mu Rwanda hari insengero zishobora gusaguka 15,000. Nyamara mwihangane twihakabanga tutavuga umubare w'inganda nyazo zari mu Rwanda icyo gihe. Nyamara ariko uramutse ugiye aho inyigisho zishingiye ku madini zaje ziturutse wasanga umubare w'inganda arizo nsengero iwacu. Ubundi umugambi wari urusengero rumwe muri Afrika, inganda 100 i Burayi. Imwe mu ncabwenge zisigaye muri Afrika, Professor Lumumba abigarukaho yavuze ko rwose ubukristo na Bibiliya byabaye intwaro zakoreshejwe mu gucura umugambi w'ubucakara, ubukoroni n'ibinyoma birwanya ukuri. Ati so the Bible has been misused, don't be cheated, let's not be ntimukabishwe rwose Bibiliya yakoreshejwe nabi cyane, mureke twe kubeshyanya ngo nuko turi abakristo. Bibiliya rwose yakoreshejwe nabi ubwo yashyigikiraga ubucakara, ikoreshwa nabi ishyigikira ubukoroni, yongera no gukoreshwa nabi ihindura ibyari ukuri. Iyo ni Bibiliya. That is the Bible. Ubundi buryo butangaje bwatumye tugera aho tugeze ni systeme y'imyigishirize muri Afrika. Education system, uriya mwanditsi amya ko mu gihe cy'ubukoroni kugeza uyu munsi ngo uburyo bw'imyigishirize muri Afrika nubwo kubeshya gusa. Ubanza ubyumve neza ko uburezi muri Afrika bwashyizwe neza ku munzani bugahwanishwa na bya bindi bya coercive persuasion.
nk'ubwo ntabwo muri Afurika bigisha abahanga mu buvumbuzi, ahubwo bigisha abahanga mu gukoresha ibyavumbuwe. Abiga mechanical engineering barinda babiminuzamo icyo baza ari ugukanda buto no guteranya ibyangiritse, ariko ntawe uzigishwa gucura icyuma ngo kivemo igikoresho nk'ingorofani, igare n'ibindi binyamitende. Hari wagize ati abanyaburayi bakora amamodoka, abanyafrika bagakora impushya zo gutwara imodoka. Uburezi bwa Afurika aho bwahereye bugirwa igikoresho cyo gucinyiza uyu mugabane nuko mbere na mbere abana bigishwa mu ndimi batazi, ku buryo imbaga irindi irangiza za kaminuza ikirwana no kumenya icyongereza n'igifaransa, ubwo gusobanukirwa ibyo yagombaga kwiga bikazaba undi mukoro nyuma yo kurangiza. Niko bimeze rwose, uzumva umunyafrika uzi kuvuga neza icyongereza cyangwa igifaransa yifatira abandi ku gahanga kitwa umuhanga waciye ibintu hose ku isi, kandi nyamara ururimi rusobanuye itumanaho n'ihererekanya makuru gusa. Abanyafrika rero bo bigishijwe ko mbere na mbere icy'ingenzi ari ukumenya indimi mvaburayi, ibyo bikarangiriraho. Aha rero ntushobora kumva ko kwimariramo indimi z'amahanga bigutwara bunyago, kuko ako kanya usabwa kuba waramize imico, imyemerere, imigirire n'imikorere y'aho urwo rurimi ruturuka. Ubwo rero ntihazagire ugusaba gutekereza ibyo kuvumbura, gushinga inganda cyangwa gutekereza kuri ya mitungo kamere. Aho rero nubigenzura neza uzasanga n'umunyafrika wadukanye impano karemano nk'iyo guteranya imodoka cyangwa ubundi buvumbuzi buhambaye, akenshi akurwa mu nzira rugikubita cyangwa akazinzikwa mu buryo bw'amayobera, ku buryo ajyanwa mu mva n'ubwo buhanga bwe bwose. Niba wibaza impamvu yabyo, va ku giti dore umuntu yewe. Ariko kubyumva neza, mureke twifashisha ibindi bimenyetso bifatika guturuka mu bahanga. Mu kwezi kwa mbere kwa 2022 hari umuhanga wamennye amabanga kuri ingingo y'uburezi bwa gikoroni. Ni Joshua Maponga, umunyafrika uri mu bafite impamyabumenyi mu bya filozofi, akabigerekaho kuba umunyamateka n'impirimbanyi ya Afurika. Icyo gihe yavuze adaheta ururimi cyangwa ngo ace ku ruhande, maze ahamya ko rwose uburezi bwa Afurika ari ubucurano bw'abahoze ari abakoroni bacu. Ati, for the longest of time our academic program, our education has been a colonial education. Mu bihe birebire uburezi bwacu bwakomeje kuba uburezi bwa gikoroni, nk'ubwo twakomeje kwigishwa byinshi ku mateka y'Abongereza, twigishwa iby'Abashinwa, amateka y'Abafaransa n'Abanyamerika. Ubuvanganzo bwacu bwakomeje kuba ibya Julius Caesar, dupakirwamo ubuvanganzo bwa ba William Shakespeare n'ibindi nkabyo. Kandi rwose uburezi dukeneye nk'Abanyafrika si uburezi bwa gikoroni. It is not this kind of a colonial education. Uyu mugabo akomeza avuga ko rwose tugomba guhaguruka tukiga cyane ibya Afurika, tugasobanukirwa iby'abakurambere bacu nuko bakoraga ibintu tubikuye mu mateka y'ubwami nka Buganda, Zimbabwe, Congo, Ethiopia n'ubundi yavuze. Umwumvise ari kuvuga ibyo kwiga amateka wahita wibeshya ko ari kubivuga ngo tubyige nko kubimenya nta mumaro, dore ko benshi bapinga iby'amateka n'akahise. Ashwida, buriya bipfuritsemo irindi banga rihita ryahuranya ku ikoranabuhanga na siyanse nyafurika. Nk'ubwo kwiga amateka ya Afurika byahita bigufasha kumenya uko abanyegiputa badukanye ubwubatsi bwabagejeje kuri za piramide zikirahirwa, ukamenya uko abakecuru hirya no hino babyazaga ababyeyi, abana bakahirirwa imiti, ubundi hagakorwa ubushakashatsi ku byiswe uburozi muri Afurika. Ugakomeza koko niba bivugwa ko hari abagendera ku dutaro cyangwa bafite ikoranabuhanga ryo kohereza ibyiswe ibihuherano n'ibindi byo gushyira hasi abanzi babo, nabyo hakarebwa icyo byamarira Abanyafurika mbere yo kubyamagana. Joshua Maponga atekereza ko kwiga ibyo byose atari uguta umwanya twigishwa amateka, ahubwo wabibonamo ikoranabuhanga karahabutaka. That we are not just studying this as history, but within our history ntago rwose twaba turi kwiga ibyo byose nk'amateka gusa, ahubwo muri ayo mateka niho harimo indimi zacu kandi bikaba n'ikoranabuhanga ryacu. Kuko ntiwavuga amateka ya Afurika utiga ikoranabuhanga ryayo hamwe na siyanse nyafurika. Nk'ubwo aho wamenyeramo uko abakurambere bakoraga ibitangaza birimo kubaka za piramide, uko bavuranaga, ubwoko bw'imyambaro bambaraga. Ubwo rero tugize uburezi bucengera mu kahise kaho duturuka, twaba turi kugarura ikoranabuhanga turi gutakaza. Uretse kubwirwa ko inshabure, impuzu n'imyitero gakondo ari iby'abatindi n'abataye umutwe, kugira ngo abandi sibyo badodamo iyo myambaro tugura imishandiko magana. Iyo miti gakondo abandi birirwa bavugiriza induru yitwa magendu n'ibinyabasazi, ubicunze neza wasanga ari yicurwamo ibinini n'indi miti duhabwa mu yindi sura yo kutuvura, icyarimwe dukorwamo n'ibicuruzwa, dore ko batakuvura indwara bya burundu. Bihombereza iki ko ahubwo bacurika indwara mu gahe gato kugira ngo mu yindi mitago uzasubireho kugura bya bicuruzwa byabo. Ibo wabimakanya yaza tukegura ibitereka bumenyi. Ni mu gihe nk'ubwo abakurambere bacu bavuraga bya gihanga ntaho babyize kandi bakavura byo gutera inkingo, bakanabyaza ababyeyi mu bugeni bwashobeye abiyo. Nyamara usuzumya biga nko gukora imiti mu mashami y'ibyitwa farumasi muri bwa burezi bwa gikoroni, usanga bapakirwamo ibya pharmacology yo kumenya gutanga imiti, ingaruka z'imiti ku mubiri n'ibindi nk'ibyo. Nyamara kwigishwa ibya pharmacognosy imenyekanisha uko wafata ibimera n'ibindi mu rusobe rw'ibinyabuzima ukabyazamo umuti, niyo kaba kanini k'igicurane. Ibyo ngo si bitureba kuko n'ababyigishwa ari ukubabwira uko abandi babikora.
bati basha mu 1928 umunya Scotland Dr Alexander Fleming yiviriye mu biruhuko asanga mu ngarani yakoreragamo ubushakashatsi za staphylococcus zatangiriye bakteri maze abavumbuye penicillin. Ngaho ni mwitahireje ibyo nibyo nzababaza mu kizamini abandi batamena. Mu biparu nk'ibyo rero ni nakabiga gucura za mudasobwa bigishwa bati mwabana mwe rero umwongereza Charles Babbage mwene ntuza wize muri kaminuza ya Cambridge agakunda imibare bagakomeza kubabwira bati noneho rero aza kugera akora mudasobwa izimubona yari umuhanga rwose namwe ni mwige mugira intumbero nk'izi. Ubwo amasaha bararangiye bati bye. Mu magambo make rero dore ko narindi bicumuro uburezi bwa Afrika kugera kuri za science bamwe murangiza mukikomanga mu gatuza mwiyita injijuke usanga mu mwarajijuwe mu gusobanurirwa amateka yuko abandi bakora ibintu mukigishwa kubikoresha no kuba bakozi beza naho guhimba no kuvumbura nabo babigisha ntibaba bazi aho biva bikagera. Nyabuneka navuga ibirukura ariko niba mbeshya hagira unyomoza ambwira ko yigishijwe amoko y'amabuye y'agaciro ari mu Rwanda akamaro kayo uko yabyazwamo iby'agaciro ndetse n'ibindi. Ubwo rero hari no wahita avuga ngo nta mabuye y'agaciro aba mu Rwanda. Noneho mu misozi ya Ndiza ya Muhanga hakabakorerwamo iki? Joshua Mapongo watekereza ko kwiga iby'agaciro dufite munsi y'ubutaka n'ikoreshwa ryabyo aricyo cyaba igisubizo kuri wa musangira ngendo wacu. Ati we need to look at our countries and look tugomba kureba mu bihugu byacu tukarebamo imitungo kamere yacu nk'abanyafrika tukamenya ubwoko bw'iby'agaciro dufitemo. Noneho uburezi bwacu bukaza buvuga kuri iyo mitungo kamere dufite. Kuri ibyo by'uburezi reka twe kwirirwa tuvuga uko abategetsi ba Afrika baterwamo imitima mibi yo kurenza ingingo y'uburezi maze bagafinda inyigisho n'imfashanyigisho zifutamye ingamba zo kwigisha na politike zabyo bikaba ibyo gukura abana ku mihanda bagakingiranirwa imyaka runaka mu bigo byitwa amashuri aho bazasohoka batandukanye nuko bahazanye. Ibi byo ni mu bishima muzaduhera ugari tubafindurira ibyapfuritswe hirya iyo n'ukuntu abatware bafashwa nabo badahambana kwijyanira abana babo mu mashuri meza imiryango yabo ikavurirwa heza mbega bakabona serivisi nziza maze bakabasaba rwose kurekana n'ibyo gushinga ingamba nzima mu bihugu byabo. Ubundi buryo bwakoreshejwe nabo badahambana kugira ngo tutazamenya ibanga ryo gukoresha iby'agaciro dufite nicyo Ugochuku yise divide and conquer abandi bakabyita divide and rule. Abakubwende bwabo ngo basigiye igihano cyo gucanamo abanyafrika bahereye cyane ku moko aho babanje gufata amoko asanzwe adahuje imibereho imigirire n'imikorere bahita bayahuriza mu bihugu bimwe mu byo bisi cibwa ry'imipaka barangije bamwe bakabashyira ku butegetsi abandi bakaboshya bati ntimubyirebera bari abavuna muheto bagambiriye kubamarira ku icumu no kubicira kurwara nk'inda kandi ari mwe banyagihugu. Dore n'ikimenyimenyi baje babasanga ha nyabuneka nimutirwana ibyo birabareba. Ubwo intambara n'amakimbirane bisa nibizahoraho mu bihugu bya Afrika bibibwa mu mitima y'abanyafrika bityo uko guhangana rero gutuma ntawe ubona umwanya wo kwicara ngo atekereze ko hazaza n'iterambere ry'igihugu. Ikigaragara rero nyakubahwa Emmanuel Kabaka nkuko nawe ubyiyumvira mu bimenyetso n'ibyo twagarutseho suko abanyafrika badafite icyo bamaze iyo mitungo ahubwo si nuko batashobora kuyikoresha. Oya pe oya rwose ahubwo nuko abo bavuga ko badutanze bakanatwigisha kwandika bakavumbura Bibiliya nako ngo yanditswe n'abahuherewe n'Imana mwo kagira Imana mwe. Abo rero niko babipanze mu mipango n'ibipindi bipapirana ariko bipakiyemo amapiki adupikagura anadupangamo amapingo atuma dupingana kugeza duperereje igituma tudapanda mu iterambere nk'abandi maze tugapingura tuti nuko rurema yabipanze. Reka tutabigira ibindi nabyo tuzabipangira ni mu bishaka di. Ahubwo rero mureke dusoze tubanje kuvuguta umuti w'ibyo byose. Yego nitwavumbura indwara ngo tugende tutayishakiye icyomoro kugira ngo dupingure na bya bindi byose bidupapura ibyacu. Wa mwanditsi twakomeje kwifashisha yanditse avuga inzira twanyuramo kugira ngo ibyo byose birangire. Muri chapitre ya 3 y'igitabo cye yabanje kwadukana icyo yise Working Towards Unity and Abolishing Tribalism akavuga ko twabishaka tutabishaka mu gihe abanyafrika tutaribumbira hamwe maze tukarwanya amacakubiri y'amoko yatwokamye ngo ntaho tuzagera. Ibyo nabyo bikaba umukoro w'abakomeye ku mugabane. Ugochuku wa Okolo yongeye gutanga undi mutusharira agira ati abanyafrika bose tugomba kudategereza ko Imana abanyaburayi batwigishije ari izaza kuducungura. Mu magambo ati their God is not coming to save you. Icyo ngo tugomba kucyumva neza kuko gukomeza kugendera mu kigare ngo tuzategereza undi muntu uzabidufashamo ibyo bizatuzitira. Aha rero ikitonderwa si ukuvuga ko twarwanya imyemerere badusigiye dore ko nayo irimo n'ibyo twakwifashisha mu iterambere ahubwo uburyo tubyigishwamo nuko tubifata ngo nibyo tugomba kuvugurura. Yongeye no kuvuga ko tugomba kwiga uburyo bwo kudakomeza gukururana nabo yise abagome tukamenya gukoresha no kubyaza umusaruro imitungo kamere yacu tukavugurura uburyo bw'imyigishirize kandi twese nk'iyonka tukiyumva mu mugabane wacu wa Afrika. Hasigaye nababwira iki natwe agashyushyu tukagasoma nta biturika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amakimbirane muri Niger ibiturika muri Somalia no kutavuga rumwe kwa Kigali na Kinshasa nuko amahumbezi amahundo n'ibihumbira jana bikaduhundagaraho nk'imvura yo muri Mata.
ubwo rero murakoze naho ubutaha mu biganiro nk'ibi, kandi niba mwabisuzumye neza ibitekerezo muduha tubicungira hafi, yewe tukanabishunguramo ibyagira umumaro ku buryo mwese muraritswe nk'uko Emmanuel Kabaka yatumye twadukana ingendo. Mukurikira ibiganiro nk'ibi kuri Primo Media Rwanda, ngende Jean Dodier Karinijabo, bye.